N'ubu ntabwo uremera ko nzitoga. Umva se, wowe nta togo uzi, ndabizi n'ubundi n'igare ryarakunaniye. Genda arizi. Itogo niyo wabasha. Ahubwo wowe uri gisazi. Wowe gisazi. Njyewe itogo ndarizi. Uri Ubyo nisize ko nanarizi yewe ahantu, ariko ibyo ntabwo bakubwira ko ndarizi. Ikibazo nuko n'igare uritinya kubi. Shabara kubeshya mwaribi, dushobora kujya hari imbere tugahora mu mufite itogo, tugende turebe na inkonja danje yeriko mu by'ukuri. Ubundi wowe urimo urapima, wowe waryigiye hejuru. Njyewe naryigiye hejuru ya supanete yo mu rugo. Ntubere ikijiji rero. Ikijiji se? Ujye mbyina, kujya mvuga nta ufite ikibazo nk'icyo ngicyo. Ikibazo se Waba uri umutwara igitogo hejuru ya supanete. Njyewe niko. Wari igisazi. Ubwo Wari igisazi. Wari igisazi. Wari igisazi. Hano hari ihumbi. Hello. Urumfasha sha. Yerekana iki kano gahungu muri mu bitarimo karampiga ngo ntabwo nzitogo kano kamasha muri itonde itonde guma hamwe Nimba si itogo. Cyane cyo nacyo. Nimba kitazi itogo kizi kurwana ariko. Yerekana kabwa ngende ndasida muri Jeka gahunda gakubita muri murampiga ngo Oya, unkubeshye. Wowe impamvu nuko Barakubeshye. wari kunkubita kuba uzi kurwana, ntabwo uzi itogo. Barakubeshye. Tureka kuburana. Tujye aho tugiye. Tugende ngahe, tugende. Reka nkubwire rero, tureke ibyo kurwana. Njyewe ahubwo naza nkwereka umushinga noneho wo kuza dukora amaposo. Uzi iki amaposo? Kubera wowe utanayazi ahubwo. Ubwo ako ngako akantu uvuze Bakubwira sibyo? Bakubwira ibibazo ibyo ari byo. Nyine urumva urumva rero sibyo, twajya dutangira tujya kwiba ahantu ibiti, ahantu dore n'ahari haruguru hari ahantu hari igiti twatangira, urumva, tukajya tukakibaza neza, noneho tukaza dukoramo amapine, noneho tukajya turya iminyenga, tukaza tubishyira ku isoko ibyo biti, tukajya tubona amafaranga, tukajya tureka kwirirwa tubunga nabi byadanje, sibyo se? Wowe nta n'ubwenge ugira, ndagutera umujido umwe ukabageza hasi, ukagenda ugakiba igiti ugakora ikara ry'iminyengo. Ikiginga se gute mwana? Wowe uravuga ngo urajya kwiba umuntu, arakugira uko. Oya nyine, njyewe naba ngiye kwitiza, ntabwo ari ukwiba ntazakina. Wowe imishinga birashaje. Ubwo se shaje nk'abakecuru se mani? Wowe wapi mani, ibitekerezo byawe kuva kare. Bimeze bite? Ese igihe wicariye aho ngaho nturananirwa basi ngo ube wowe wavaho ugorore n'amaguru uyarambure? Narushye, nananiwe se. Ubundi hariya ho kuba babaye inzobe cyane sha, baragusirimuye bagukubita n'uturinete, ubundi wanishe niza sha. None nyoko simukire izabana ifite urusura runini kabisa, muhungu wanjye. Nawe ndashaka kuzahita ngukorera igare ryawe, bakugurira inyusi nk'iyi, uburyo mu bihe by'ibibazo uzajya ubandika. Bakugurira inyusi. Reba urukapu baguhaye murangana, uzawujyana ku ishuri ushobora rwo bundi kugenda tukwagenda. Baguhaye urukapu rwiza, ufite agapapa, agapantaro kari fiti karite kuba uhengetse se. Arimo ari kumushinga mu nzu. Ngombwira wa mugabo we. Imishinga yose numvise ari iya cyane, ngo kwiba, mbona mu kwiba sha bako bagufasha baguhanye. Bamuha amasuka, reka nse no. Ngiri ni itogo. Nyine njyewe Nimwongeye kurwana, sibyo? Nimwongeye Nyine ntabwo kurwana. twongera ko mbona se ubundi cya gisaza cy'igisaza kimwe kigira ubugome bukiri bwaguha umunyenga ngo ndebe ngo niba uri Oya. noneho. Uko ni ugusuna, uko ni ugusuna. Oya. Uko ni ugusuna. Gusuna iki uko muzehe? Sibabaze, umva sepeti wanjye, manuka, ugiye kuvaho, sibyo? Yerekera hariya wa mukecuru wowe, ndahagusanga baze mu biki mwangegera. Njyewe mfite ikibazo, uno mugabo. Uvuga ko ufite ikibazo utankorera ku byanjye, kuko kugikora byaramvuna. Nyine urumva, uno mugabo yambwiye ngo azi ngitogo ngo Umugabo byadaye. se ni uwuhe mugabo? Uno mugabo. Nta mugabo. Ni mugabo mwana. Kapiga ngo ntabwo uzitogo muzehe, turari ukizitogo nkwereke ibintu bikora. Batize itogo. Eh. Urawera. Oya, aba ngaba nibo barya. Ubundi se ninde wazanye igitekerezo cy'uko Aka ngaka karimo kaza ngo ntabwo mfite. Togo ntabwo igora. Ngeze na Sibyo nakubwira. Ubundi ubwo urayizi. Ngenda yize. Akira, genda tubanze ushore turebe. Ati genda wowe, wowe bavuze ko ntabwo ushobora no Eh, ntabwo. Genda ushore turebe. Aho turebe sha. Aho turebe sha. Anyisho. Urapfuye nturayenda. Kirapfuye rwose. Eh, hama hamwe sha. Hagarara, ujyaho, ujyaho tugere, ujyaho tugere, ujyaho nawe. Ni igare. Kuko uwo ntagarutse. Wavugaga ngo urabizi. Abantu nkamwe nk'imbwa, ureba ukuntu nkubita n'ibyagiye ntizibaho. Nari muzo, urakoze, urakoze.